السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد نموغو الشيميرا الله سبحانه وتعالى نوغو السابيرا مهر لمجي الشائن هو محمد صلى الله عليه وسلم ونابي نمساني رجندوبي نمزام كوري شرا كجزاكم موسي مهروكا تسبى الله سبحانه وتعالى كواد الشرا مبغرقو بميزا اللهم آمين مبغرقو الله سبحانه وتعالى دوكوميجي نمتيكا ياتشو aho turimo kuganira ku mateka y'intumwa zatubanjirije tukaba ubushize twaraganiriye ku mateka ya Yaqub alayhi salatu wassalam bimwe mu byo twavuze kuri Yaqub nuko twavuze yuko yashatse abagore bane Allah subhanahu wa ta'ala amugabira abana 12 muri abo bana be ariko muri abo bana 12 yagaragarizaga urukundo rudasanzwe umwana yitwaga Yusuf alayhi salatu wassalam bitewe nuko yamubonaga n'imyitwarire ye ndetse nuko yakuraga agaragaza yuko atandukanye n'abandi bana ari nabo byatumaga Yaqub alayhi salatu wassalam amwibandaho anamugaragariza urukundo kurenza abandi bana twaje gusanga yuko rero nta kosa ririmo kuba umubyeyi ashobora gukunda umwe mu bana be kurenza abandi ariko mu bijyanye na al-adala mu kuri kwabo bose akabanganya ariko ku rukundo rero umuntu akunda bitewe n'ibyo abona iyo ungaragarije urukundo rudasanzwe ugakora ibyo nifuza ukagaragara nkaho uri intangarugero mu bandi nta kabuza uwo ari we wese yagukunda ndetse akanakurutisha abandi nanone tuza kuvuga yuko uko gukundwa kwa Yusuf alayhi salatu wassalam na se kurenza bagenzi be byateje ikibazo n'ubwumvikane buke hagati y'abavandimwe ba Yusuf alayhi salatu wassalam aho babonaga yuko se wabo atabakorera ukuri cyangwa se atabaha urukundo nk'uko ari kuruha Yusuf rero biteza rero umwuka mubi hagati y'abana nanone biza kuba kidobya mu gihe Yusuf alayhi salatu wassalam yarutaga inzuzi zivuga ziti itwala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba igihe Yusuf alayhi salatu wassalam yabwiraga se amubwira ati ya abati data inni ra'aytu ahada ashara kawkaba mu by'ukuri njyewe nabonye imibumbe 11 ashamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin nanone mbona izuba mbona n'ukwezi byose binyubamira izi nzozi zari inzozi zahinduye ubuzima bwabo bose muri rusange ari nazo nzozi tugiye guheraho uyu munsi tuganira ku mateka ya Yusuf alayhi salatu wassalam tunarebera hamwe izo nzozi icyo zari zivuze tunarebera hamwe n'iki zakoze mu muryango wa Yaqub alayhi salatu wassalam mu gutangira rero tugiye kuvuga kuri Yusuf alayhi salatu wassalam imwe mu ntumwa Allah subhanahu wa ta'ala yohereje ndetse anayitoranya mu bandi bantu yuko amubera intumwa nk'uko twajye tugaragaza yuko tuzaganira ku ntumwa zose Allah subhanahu wa ta'ala yavuze muri Qur'an Yusuf alayhi salatu wassalam rero akaba ari mwene Yaqub akaba yaravutse ku mudamu witwa Rahil nanone akaba yaravukanye n'abavandimwe 11 ushyizemo umuvandimwe yavukanye kuri se na nyina ariwe Binyamin Yusuf rero yari umwana mwiza yakuze mu buryo budasanzwe yagaragazaga imyitwarire idasanzwe myiza biba ngombwa yuko se Yaqub alayhi salatu wassalam amuhundagazaho urukundo kurenza abandi bana mbere yo kugira ngo twinjire byimbitse mu mateka ya Yusuf alayhi salatu wassalam aho tuyasanga muri Qur'an kugeza ubwo Allah subhanahu wa ta'ala yamanuye isura yuzuye yitwa Yusuf nuko kugira ngo Allah subhanahu wa ta'ala abashe kumanura iyi sura abayahudi boherereje abakurayishi bagira abakurayishi bati nimugende mubwire intumwa yanyu cyangwa se mubaze iyi ntumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam niba koko ari intumwa itubwire umuntu wavuye Falastini ajya Suriya ndetse bigera n'igihe ahuma amaso bitewe n'umwana we cyangwa se bitewe no kubura umwana we mbese ni imitego imwe n'imwe abayahudi bagendaga babwira abakoresha babaze niwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kugira ngo babashe kumenya koko niba iyo ntumwa yaba ari intumwa koko y'Imana nyakuri barayibwira ati rero atubwire
uwo mwana wabaye impamvu yuko umubyeyi we ahuma amaso ndetse kugira ngo tubashe kuba twamenya neza niba iyo ntumwa kuko ari intumwa yukora ibite yuko izi ntumwa tuvuga kano kanya bo bari baramaze kuzisoma mu bitabo byabanjirije Qur'an. Twibutse abantu yuko ibitabo Allah subhanahu wa ta'ala yohereje cyangwa se yamanuye ni ibitabo bine, harimo at-Tawrat, hakaba harimo az-Zabur, hakaba na al-Injil ndetse na Qur'an yamanukiye intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Intumwa rero nibwo yababwiye ati nimutegereze nzabasubiza. Allah subhanahu wa ta'ala amanura suratu Yusuf, ariyo sura Allah subhanahu wa ta'ala agiye kudusobanurira mu buryo bwagutse amateka ya Yusuf alayhi salatu wassalam. Isura rero iratangira ivuga iti a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin. Mu by'ukuri icyo ni igitabo kirimo imirongo isobanura buri kintu icyo ari cyo cyose. Ni igitabo Allah subhanahu wa ta'ala asobanura cyangwa ashyira ibintu ku mugaragaro. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima awhayna ilayka hadha alquran. Mu by'ukuri Allah subhanahu wa ta'ala arabwira intumwa yayo iti twebwe tuzaguha inkuru nziza, inkuru zigaragaza cyangwa se twaguhishuriye muri iki gitabo cya Qur'an. Wa in kunta min qablihi lamina alghafilin, kandi nanone mbere y'uko tuguha izi nkuru ntacyo waruzi, nta makuru namwe waruzi kuri izo nkuru. Aha niho Allah subhanahu wa ta'ala rero yatangiye kumuganiriza ku nkuru za Yusuf alayhi assalatu wassalam, ari naho natwe turi butangirire kuri nzanzozi Yusuf alayhi assalatu wassalam yarose. الله أرتبك إلى من القرآن تي إذ قال يوسف لأبيه يا أبتي إني رأيت أحد عشر كوكبا. مجيه يوسف عليه الصلاة والسلام يبقي رقا يعقوب أريويس أمقيرتي يا أبت داتا إني رأيت أحد عشر كوكبا. مبذكري نروس مبونا إمبوم بإتشو من ومغي والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. نرون نمبونا izuba n'ukwezi byose binyubamira. Ese data izi nzozi zaba zisobanuye iki? Byaba bivuga iki ko narose izi nyenyeri? Cyane yuko inyenyeri nayo ni imibumbe ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nkabona izuba, nkabona ukwezi, ese ibi byaba bivuze iki? Yaqub alayhi salatu wassalam bitewe no kureba kure yahise abona yuko izi nzozi ni inzozi zidasanzwe umuntu uwo ari wese adashobora kuba yaroteshwa, ahubwo agira inama umuhungu we bitewe nanone n'imibanire itari myiza hagati ya Yusuf alayhi salatu wassalam n'abavandimwe be. Aramubwira ati qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kayda. Aramubwira ati mwana wanjye inkuru nk'izi ngizi cyangwa se izozi nk'izi ngizi, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, ntuzigere ubwira abavandimwe bawe inzozi nk'izi nziza warose. Fayakidu laka kayda, kugira ngo batabasha kuba bakugirira nabi, batabasha kuba bagufata nabi bitewe n'ishyari ryabo kuri bo, bitewe n'uko babona ko uri umuntu udasanzwe, bitewe y'uko babona ko ngukunda cyane kubarusha. Ibi rero uramutse wabwiye n'izi nzozi bishobora kuba byateza ibibazo, ugasanga umwiryane ubaye umwiryane mu rugo. الله سبحانه وتعالى لكم إزتي إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وبيقولي شيطان كتيرم منه نمغانزي كان نمغانزي وغرغرا نمغانزي وتيهش. إبريرو نوكو بيتو نموانو وتاري ميزة هكاتي يا بفاني ويوسف عليه الصلاة والسلام لتناوي جابا ينقوم يوكو يعقوب عليه الصلاة والسلام أبغير يوسف يوكو أتاغاني لزا أبغان نمجيب إزونزو زبيت يوكو ورموتسي بابني إبيازو بشور أقوى جيرانا بي يوسف عليه الصلاة والسلام. كان الشيطان أشور أقوى يبفشا مكوى يابا جيرنا مأمبي يوكو جانو باشكو جيرانا بي أمغان نمجيب. أين ما فعل الله سبحانه وتعالى تقيلتي إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وبجوكو لي شيطان كتيما مونه نمغانزي كان نمغانزي ugaragara utiheshe. Allah subhanahu wa ta'ala akomeza guha inkuru n'amateka intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu gusubiza bya bibazo by'abakurayishi bamubazaga. Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati wa kadhalika yajtabika rabbuk wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith,
uko niko Allah subhanahu wa ta'ala agutoranya mu bandi ndetse akanakwigisha amwe mu mateka n'inkuru zitandukanye wa yutimmu ni'matahu alayk kandi Allah subhanahu wa ta'ala gahundagaza inimaze kuri wowe wa ala ali yaqub ndetse no ku bantu ba yaqub alayhi salatu wassalam aho Allah subhanahu wa ta'ala rimo navuga Yusuf ndetse n'abandi bakomotse kuri yaqub alayhi salatu wassalam bagaragaje imyitwarire myiza Allah subhanahu wa ta'ala rakomeza atanga urugero ku bantu yahundagajeho inemaze anatubwira amateka ya Yusuf alayhi salatu wassalam mu buryo busobanutse mu buryo bwagutse aho Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahim wa Ishaq izo nema tuguhundagazaho kano kanya yeye niho Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndetse tukanazihundagaza ku bantu ba Yaqub bagaragaje imyitwarire myiza ni nako twazihundagaje ku babyeyi bawe bakubanjirije أريو إبراهيم عليه الصلاة والسلام دتين إسحاق أريو أمهنجوي إن ربك عليم حكيم مبجكوري نجسني واوي نوم مني كان نجسني واوي نوم نجبوجينجي الله سبحانه وتعالى ريرو أجل قتاني لقشيركم مقرقرو أما تيكا يوسف عليه الصلاة والسلام وكم زاباي يوسف عليه الصلاة والسلام مزيمان يوزي ماتيري متو كجيزا أهو الله سبحانه وتعالى أقرقزا أما هيرزو يبون فيكا نيوتشي bwarangwaga mu muryango wa Yaqub alayhi salatu wa salam Allah rimo kuganiriza inwe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amubwira ati laqad kana fi yusufa wa ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin Allah rasubiza cya kibazo avuga ati mu byukuri amateka ya Yusuf alayhi salatu wa salam awazwa nicyo gisubizo cyangwa ni igisubizo gihagije kuri babandi bahoraga bakubaza kumateka ngo babwire umuntu wavuye Palestine yerekeza mu Misiri uwo muntu rero bibangombwa yuko umubyeyi we ahuma bitewe nuko yamubuze nibindi bitandukanye nk'ibyo nyibyo abakoreshi bagendaga baza inwe Muhammad sallallahu alayhi wasallam Allah rero rabasubiza avuga ati laqad kana fi yusufa wa ikhwatihi ayatun lis-sa'ilin mubyukuri amateka ya Yusuf alayhi salatu wasalam ndetse n'abavandimwe be n'ikimenyetso n'ibisubizo kuri babandi bahoraga bakubaza kuri ayo mateka Allah subhanahu wa ta'ala ravuga idh qalu la yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbah idh qalu la yusuf abavandimwe ba Yusuf alayhi salatu wasalam baravuga bati bacyangwa babwiraga Yusuf alayhi salam bamubwira bati ahabu ila abina minna wa nahnu usba ni gute ushobora cyangwa se wowe ukunzwe cyane ku mubyeyi wacu kandi twebwe turi ikundi ry'abantu bafite ingufu abantu badasanzwe ni gute wowe ushobora kuba wakundwa ugatoneshwa ukanateteshwa na papa wacu kurusha uko twebwe dukundwa nawe kandi twebwe turi ikundi tukaba turi abanyembaraga no kuvuga yuko hano hari hatangiye kubaho kwivangura hagati yabo mbese kumva yuko bo ari ikundi runaka bakumva yuko na Yusuf n'umuvandimwe we ari kandi gaseko cyangwa se irindi kundi aho bavugaga bati ni gute wowe ushobora kuba wakundwa na papa wacu kuri twebwe cyangwa twe kurusha twebwe kandi twebwe turi abanyembaraga turi kundi rinini ndetse ry'abanyembaraga inna abana la fi dhalalin mubin mu byukuri papa wacu kuba yakurutisha wowe kuri twebwe mu byukuri ari mu buyobe kandi ubuyobe bugaragara ibi rero byakomeje kongera umwuka utari mwiza hagati ya Yusuf alayhi salatu wassalam cyane yuko bari bamaze kubona ko papa wabo akunda Yusuf alayhi salatu wassalam akanamutonesha kuri bo batangira kumva yuko hari igishobora kuba cyakorwa hari ikindi kintu gishobora kuba cyakorwa kugira ngo babashe kuvanaho icyo kintu mu maso yabo babonaga yuko atari icyiza umwanzuro rero bafashe umwanzuro wo kuba bamwica abandi bafata umwanzuro w'uko bamujugunya mu cyobo nk'uko Allah subhanahu wa ta'ala agenda bidusobanurira aho avuga muri Qur'an uqtulu yusufa aw tarahuhu ardan yahlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin bagiye baraganira bakora inama hagati yabo bumvikana yuko hari icyo bagomba gukorera Yusuf alayhi salatu wassalam kugira ngo bibe isomo kuri we ndetse bibe n'isomo
kuri Yakubu alayhi salatu wa salam mukurutisha Yusuf kuri bo baravuga bati ukutulu Yusuf nitwice cyangwa se ndufata umwanzuro wo kwica Yusuf alayhi salatu wa salam aw tarahuhu ardan yakhlulakum wajhu abikum cyangwa se tubashe ko twamujugunya tukamushyira hano kure kugira ngo ajye kure y'amaso ya papa imyanzuro ni ibiri twica Yusuf alayhi salatu wa salam cyangwa tumujyane kure tumujugunye kure cyane aho adashobora kuba yagaragara mu maso ya papa watakunu min ba'dihi qauman salihin kandi nituramutse dukoze ibyo ngibyo nyuma yaho twaza tukicuza tukagaragaza yuko turi abantu beza ni ukuvuga yuko ni nka kwa kuntu umuntu ashobora kuba yakora icyaha cyangwa se akagambira gukora icyaha nyuma akavuga ati nta kindi nimara kugikora ni hahandi nzasaba imbabazi nzakora istighfar Allah subhanahu wa ta'ala ndabizi neza yuko azambabarira nabo niko bavugaga bati ukutulu Yusuf ni mwice Yusuf aw tarahuhu ardan yakhlulakum cyangwa ib'iduhu ila ab'ad makan mumushire ahantu kure cyane kugira ngo atazongera kubasha kubonana na papa watakunu min ba'di قوما صالحين نتمرى وكل جنجي بن يوم ياهو غاهو تزارا وتشانغ سنات وتزارا غرا مبانو بيزا تزاكوري كوربا بيزا تزا سايم بابازي تزيو يوروبا كوجرانغو تغارا غرا يوكو ترابان بيزا تتيجزي دوكورا وغومي وغومو قال قائل منهم أمي مريبو وروسو بانوتسي أمي مريبو وروفيتي إمه يوسف عليه الصلاة والسلام umwe muri bo utari umugome nk'abagenzi be yavuze ati la taqtulu yusuf muramenye rwose murekeraho ntidufate umwanzuro wo kuba twakwica yusuf alayhi salatu wassalam aw tarahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum cyangwa se nanone ngo tumushyire kure cyane adashobora kuba yabonana na data wacu ahubwo ngiye cyo mbona la taqtulu yusuf wa alquhu fi ghayabati aljub timwice yusuf alayhi salatu wassalam ahubwo tugere tumunaje mu cyobo icyo ari cyo cyose cyangwa se mu cyobo kiri hirya aho turagirira amatungo yacu التقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين وين شوالا كوبايا توروا نيتسين در جبان هو چانوا سي نبي جيري مكازيكا وسي مروجين دروا بني موسي وشوالا كومو تورا باكا مجانا أو كو جانو تباشا كو تقوى كومو تقوى من كوريرا إبي بي جي چارو بزو بيانا برچو إجي تاي چارو زو چانجي چيزا نو كو تقوى مناغا مچو التقطه بعض السيارة وين شوالا كوبايا توروا نبي تاموچيرا نبي جينزي إن كنتم فاعلين نيبا كوكو هاري تشاري تشو سنيفو زكوا مغا كويرا يوسف نيبا هارو مغامبي مريم وغو تغورا وغو فتا وكوا وكو يتا يوسف جانغو سي وكو مكوريرا إچيني چينو چتاري چيزا كوريوي إجي تيجي زو چانيني ناما يعني نوكو أو كو جانغو مكوري جب يوسي أهو غب جارو تايوكو نامو جوغو جامو چوبو وين دا كزاتو رغو نبان دي بانو بيتا مو چرا واجيندا نيبا كوكو مجي كوميجي ومغامبي وكو ميجا niko rero aba bantu bose bemeranywa n'uwo wavugaga ayo magambo bumvikana yuko bagomba kumuta mu cyobo niko rero umunsi umwe bagiye basaba Yakubu alayhi salatu wassalam bamusaba kuba bajyana na Yusuf alayhi salatu wassalam aho bakunda kuragirira amatungo yabo kugira ngo bashe nanone kwifatanya na Yusuf alayhi salatu wassalam ndetse no gukinana nawe byumvikane yuko igihe cyose abo bagabo cyangwa se abo bavandimwe ba Yusuf alayhi salatu wassalam bajyaga mu kazi kabo ka buri munsi ko kuragira gucunga amatungo n'ibindi ntabwo bajyanaga na Yusuf alayhi salatu wassalam iteka Yusuf alayhi salatu wassalam yabaga hafi ya se cyane bitewe yuko se yamukundaga kandi yanabonaga yuko rwa rwango rw'abavandimwe kuri we bashobora kuba bagira icyo bamukorera kitari cyiza ari no mpamvu Yakubu alayhi salatu wassalam yakunda kwiyegereza cyane Yusuf alayhi salatu wassalam rimwe rero baba vani wa Yusuf alayhi salatu wassalam bejira Yakubu aramubwira bati qalu ya abana ma laka la ta'manna ala yusufa wa inna lahu lanasihun baramubwira bati ese papa wacu ya abana data wacu ma laka la ta'manna ala yusuf ni kuki udashobora kuba watwizera ngo ubashe kudutiza Yusuf alayhi salatu wassalam kubera yuko twebwe kuri we tuzamubera abajyanama beza tuzamubera umurinzi mwiza tuzamubera abavandimwe beza ni kuki utatwizera ni kuki iyo tugusabye kudutiza Yusuf alayhi salatu wassalam bigutera ipfunwe utizera neza yuko dushobora kuba twamurinda kandi twebwe turi abavandimwe be malaka la ta'manna
kubera iki bakoresheje iri jambo la ta'manna, bakoresheje iri jambo biteye yuko bashakaga kugaragariza yuko Yakubu alayhi salatu wassalam n'umusanzwe ntabwo yizera abavandimwe be kuri Yusufu alayhi salatu wassalam. Ari nayo mpamvu bamubwiye bati kuki utatwizera, ntabwo bamubwiye bati dutize umwana, ahubwo bavuze bati kuki utatwizera ngo uduhe Yusufu alayhi salatu wassalam, kuki utagira al itmi'nan, ituze muri wowe twebwe turamutse tujyanye na Yusufu alayhi salatu wassalam, kuragira tukamurinda tugacunga amatungo yacu turi kumwe nawe, bikaba nawe byamufasha gukinana natwe ndetse no kwisanzura nk'umuvandimwe wacu. Aha wari umutego kuri Yakubu alayhi salatu wassalam, bitewe yuko iyo yari kwanga akavuga ati njyewe ntabwo nshobora kuba nabaha Yusufu alayhi salatu wassalam, byari kuhita bigaragaza yuko Yakubu alayhi salatu wassalam ibyo batekereza kuri we kuri se ari byo koko, bitewe yuko yabimye Yusufu alayhi salatu wassalam. Mwumve igisubizo cy'umubyeyi yasubije abana be ababwira bati bakimara kumusaba Yusufu alayhi salatu wassalam, barakomeje bavuga bati arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun, duhe Yusufu yuko twajyana nawe ejo tukajyana nawe kugira ngo dukine twidagadure twisanzure, kandi mu by'ukuri twebwe tuzamurinda. Yakubu alayhi salatu wassalam asubiza avuga ati qala inni la yahzununi an tadhhabu bih, inni la yahzununi, mu by'ukuri njyewe mfite ubwoba n'agahinda, mfite agahinda cyane yuko an tadhhabu bihi, yuko mushobora kuba mwajyana nawe, wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'b, agahinda kandi njyewe mfite nuko mushobora kumutererana, mushobora kumusiga ugasanga ariwe n'ikirura, wa akhafu an ya'kulahu adh-dhi'b, hatinya yuko ashobora kuba yaribwa n'ikirura, wa antum anhu ghafilun, kandi mwebwe mwibereye mu bindi bintu cyangwa se mwibereye mu mikino yanyu itandukanye, mugaterana na Yusufu alayhi salatu wassalam bitewe yuko ari muto, ugasanga rero ariwe n'ikirura kandi mwebwe mwari mwasohokanye nawe munasezeranya yuko muri bumurinde. Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala Yakubu alayhi salatu wassalam gukoresha aya magambo no kubereka yuko ashobora kuba yaribwa n'ikirura ni ikimenyetso kigaragara yuko Yakubu alayhi salatu wassalam yari amaze guhabwa amakuru y'ibyo abana be barimo gutekereza gukorera Yusufu alayhi salatu wassalam. Ntabwo yigeze abwira bati ntabwo njyewe nifuza kuba mwajyana na Yusufu alayhi salatu wassalam, ahubwo yatanze impamvu atinya yuko ashobora kuba yareka Yusufu alayhi salatu wassalam akajyana nabo, ugasanga rero bitewe no gukina kwabo no kumutererana, bitewe nanone yuko Yusufu alayhi salatu wassalam yari muto afite imyaka 11, bakabona ko bashobora kumutererana akaribwa n'ikirura kandi bo bibereye mu bindi bikorwa byabo cyangwa se bamutereranye hirya. Abana rero baravuze bati قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. برامغرا باتي إسدا تواشو نكوتشي وفيت بغوبا نيزيه مونجنجي وفيت يوكونا نشورا كباري لغو إياري بغا نيشرورا كان نتخيب غاتوري سيندا رجابا سوري إن سوري سوري سيفيت إمبارغا تخيب دوشورا غوهانغانا ناوري چاري چو چو سريرو ويجيرو بغوبا ويجيرا غهيندا يوكو يوسف شورا كويا هورا نيشوازو إن چاري چو چو سي كان نتخيب غاتورا بانجي إمبارغا كان نتخيب غاتوري يوكو tuzanamurinda. Ibi rero nuko bavandimwe ba Yusufu alayhi salatu wassalam bifuzaga impamvu iyo ari yo yose bajyana na Yusufu alayhi salatu wassalam, kugira ngo nibamara gusohokana nawe no kumujyana babashe gushyira mu bikorwa za gahunda zabo bari bateguye zo kwica Yusufu alayhi salatu wassalam, yewe kumushyira kure cyangwa se nk'umwanzuro bari bamaze gufata ukumunaga mu cyobo hirya ngiyo aho barindira amatungo yabo. Yakubu rero nta yandi mahitamo bitewe na presha abana be bamuteraga kugira ngo babashe kujyana na Yusufu, nta yandi mahitamo rero yari afite uretse kwemera no kuragiza Allah subhanahu wa ta'ala Yusufu alayhi salatu wassalam. Rero abemerera yuko basohokana na Yusufu alayhi salatu wassalam. Falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati al-jubb, rero bakimara gusohokana nawe bajyana na Yusufu alayhi salatu wassalam aho basanzwe bagira amatungo yabo, wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati al-jubb,
ndetse bose bariteranya barikusanya bishyira hamwe kugira ngo babashe kunaga Yusufu alayhi salatu wassalam mu mwobo wuzuye umwijima ndetse mu mwobo munini cyane aho banyweshirizaga amatungo yabo. Ibi rero mbere yuko bakora amagambo bakora iki gikorwa cyabo kigayitse cyane nuko babanje kujya bamubwira amagambo mabi, bamwe muri bo bamutuka, abandi muri bo bamukubita, bamwe muri bo bamucunaguza, bamwereka yuko agomba kuryozwa urukundo rwa se kuri we, bakumva yuko nanone bagiye kumwereka yuko ntacyo ari cyo imbere yabo, kandi banamugaragariza ibyari byihishe mu mitima yabo bitewe yuko bari buzuye urwango rukomeye kuri Yusufu alayhi salatu wassalam. Niko bose bishyize hamwe bariteranya kugira ngo bashe kubanaga Yusufu alayhi salatu wassalam mu cyobo, kandi nanone uko bari babiteguye byarakunze bigerwaho nk'uko bari babiteguye neza. Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira ati wa awhayna ilayhi latunabbi'annahum bi'amrihim hadha wa hum la yash'urun. Ariko Allah subhanahu wa ta'ala mu gihe bari bamaze kunaga Yusufu alayhi salatu wassalam mu mwobo, nuko Allah subhanahu wa ta'ala yahishuriye Yusuf icyo gihe Yusuf yari akiri mutoya. Wa awhayna ilayhi, Allah subhanahu wa ta'ala yahishurira Yusuf alayhi salatu wassalam amubwira ati latunabbi'annahum bi'amrihim hadha, mu by'ukuri ibi ngibi bagukoreye rimwe uzabibabwira, rimwe uzabibibutsa, wa hum la yash'urun, mu gihe bo bazaba batakibyibuka. Iri ni isezerano Allah subhanahu wa ta'ala ahaye Yusufu alayhi salatu wassalam amubwira ati latunabbi'annahum bi'amrihim hadha, ibi ngibi bagukoreye kugucunaguza, kukubwira nabi, kugutuka, kugukubita, kukunaga mu mwobo, hari umunsi uzagera uzabibutsa ibi bikorwa bigayitse bagukoreye, ariko icyo gihe bo bazaba babyibagiwe. Ni isezerano rigaragaza yuko Yusufu alayhi salatu wassalam imbere azagira ubundi buzima butandukanye n'ubu ngubu arimo kunyuramo ku kanya, kandi icyo gihe nanone azabibutsa ibyo bamukoreye mu gihe bo bazaba babyibagiwe. Bashimara rero kunaga Yusufu alayhi salatu wassalam mu cyobo, batangiye kwicara baratekereza baravuga bati ese ni iki dushobora kuba twakora, ni iki twakora kugira ngo tujye kwireguza cyangwa se dutange nk'ubusobanuro bwumvikana kuri papa wacu, cyane yuko mbere yo kugira ngo duhe Yusufu alayhi salatu wassalam yabanje kutwihanangiriza atubwira yuko atinya ko ikirura gishobora kuba cyamurya twebwe twibereye muri gahunda zacu. Ese ni iki rero kano kanya ko ya ntego yacu tumaze kuyishyira mu bikorwa, ni iki twakora kugira ngo dutange ubusobanuro bwumvikana kuri papa wacu, cyane yuko papa wacu akunda Yusufu alayhi salatu wassalam cyane. Bumvikana yuko bagomba gutanga ibisobanuro by'uko ikirura nk'uko Yakubu alayhi salatu wassalam yabitekerezaga ikirura cyariye Yusufu alayhi salatu wassalam. Ariko se ni gute bari bibikore, ni gute bashobora kujya gutanga ubusobanuro bw'uko ikirura cyariye umuntu nta bimenyetso simusiga bihari bifatika binagaragaza yuko koko inyamaswa ishobora kuba yariye umuntu? Niko kwigira inama yo kugira ngo bamwambure Yusufu alayhi salatu wassalam ikanzu ye yari yambaye, bayisiga amaraso, babaga itungo bayisiga amaraso, banayijyana iyo kanzu iriho amaraso kugira ngo bigaragaze yuko Yusufu koko ibyo bavuga ko yariwe n'ikirura ni inkuru y'ukuri, kandi ibimenyetso birahari, umwenda we urahari ndetse wuzuye n'amaraso nk'uko bo babonaga yuko ari impamvu yumvikana. Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira muri Qur'an wa ja'u ala qamisihi bidamin kadhib, bazana ikanzu cyangwa se bakimara kugana kwa Yakubu alayhi salatu wassalam no kumusobanurira yuko Yusufu yariwe n'ikirura, bazana ibimenyetso by'ikanzu isize amaraso ariko amaraso yo kubeshya. Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati waja'u ala qamisihi waja'u abahum isha'an yabikun, mbere yuko batangira gutanga ubusobanuro waja'u abahum isha'an yabikun, igihe cya nimugoroba bagana kwa se wabo bose barira, bagana kwa Yakubu alayhi salatu wassalam biriza batakamba
baboroga bagaragaza yuko batewa gahinda ariko mu gihe Yakobo alayhi salatu wasalam yarakirimo kureba hirya no hino abona ko umwe mu bana be witwa Yusuf alayhi salatu wasalam atamubona niko kumusobanurira abana bamubwira bati ya abana inna dhahabna nastabiq mu byukuri papa wacu impamvu utarimo kubona Yusuf ari kumwe natwe inna dhahabna nastabiq mu gihe twewe twari turi mu mikino yacu dukora amasiganwa twiruka dusiganwa وتركنا يوسف عند متاعنا ببنغوم يوكو دوسيغا يوسف عليه الصلاة والسلام كبيرين دروب جاشو أهو دو سانزوه دو چونجينا چانغو سيتورا جيرينا أما تونغو ياشو فأكله الذئب مهوكو كوكو وبيتكي رزاقا مهوكو وروفي تبغو ويوكو عريبو ريب غني چرورا ناغا توشي مراكو مسيغا أهو تورين دينا ما تونغو ياشو توريمو وكورا إميشينو إتان دوكاني دو سيغانوا ومجوكو ريتوشي مسيغا هريا يهاجيزي أما هيغو مبي أريبغا نيشرورا Yakobo alayhi salatu wasalam asa nkaho aguye mu kantu asa nkaho atemeranywa n'ibyo abana be barimo kumubwira abana barakomeza bamubwira bati wama anta bimu'minin lana walaw kunna sadiqin turabizi neza bitewe yuko ukunda Yusuf alayhi salatu wasalam bitewe yuko unatwanga twebwe kandi ukanatugaragariza yuko utadukunda wama anta bimu'minin lana turabizi ko udashobora na rimwe kwizera ibyo turimo kukubwira walaw kunna sadiqin niyo twaba turimo kukubwiza ukuri iki rero bavandimwe bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala ni ikimenyetso iteka ryose umubeshi akoresha mu gihe barimo kwireguza kugira ngo impamvu n'ubusobanuro arimo gutanga bwumvikane yuko ari ubusobanuro bukuri iteka ryose uzarebe iyo umuntu arimo kubesha arimo kuguha impamvu zikwemeza yuko ibyo arimo kubwira ari ukuri atangira rimwe na rimwe kwirahiza akubwira ati wallahi ibindi mbona kubwira ni ukuri nushaka kubyemere cyangwa se nushaka kubaze kana k'ibindi mbona kubwira ni ukuri arimo gutanga impamvu zitandukanye kugira ngo akumvishe yuko ibyo arimo kubwira ari ukuri kandi azi neza yuko arimo kubeshya ni nako abana ba Yakobo alayhi salatu wasalam babwiye se wabo bamubwira bati waja'u abahum isha'an yabikun bataha mu gihe cya nimugoroba biriza amarira y'uburyarya bavuga bati qalu ya abana inna dhahabna nastabiq data wacu twagiye kuragira dutangira gukina imikino dusiganwa watarakna yusufa inda mataina dusiga yusuf aturindiriye cyangwa se yicaye ku birindiro byacu aho dusanzwe turagirira fakalahu dhibu bitewe yuko ntawe ari kumwe nawe akaba yariwe n'ikirura wama anta bimu'minin lana turabizi turanabishimangira yuko udashobora kutwemerera kutwizera no kwakira ukuri kwacu walaw kunna sadiqin niyo twaba turimo tukubwiza ukuri ariko mu gihe udashobora kuba wakumva amagambo yacu mu gihe udashobora kuba wakwizera ibyo tukubwira reka tukugaragarize indi mpamvu igaragaza yuko ibyo tuvuga ari ukuri waja'u ala qamisihi bidamin kadhib bazana ikanzu ye bayisize amaraso y'ububeshi amaraso y'ikinyoma amaraso y'itungo bibagiye atari amaraso yuko Yusuf alayhi salatu wassalam yariho by'ukuri ariko bibagirwa yuko ikirura kidashobora kukurya ngo amaraso akwire ku mwambaro wawe umwenda ntucike nuko bamwambuye Yusuf alayhi salatu wassalam ikanzu bibagirwa kuba byibura abana yicagagura bigaragaze yuko inyamaso koko yamuriye yanashwanyaguye imyenda ya Yusuf alayhi salatu wassalam iteka ryose rero iyo umuntu abeshya ntabwo ububeshyi bwe bushobora kuba bwagera ku gisubizo cyiza iteka ryose niyo ubeshye uyu munsi bigakunda menya ko ibyubakiye ku kinyoma ntabwo biramba nabo rero bibagiwe gushwanyaguza ikanzu ya Yusuf alayhi salatu wasalam bayizana ikanzu ari nzima nta kibazo na kimwe ifite ahubwo bayisiga amaraso yo kubeshya bumva yuko ari impamvu yatuma ibyo bireguza byumvikana Yakobo alayhi salatu wasalam agira agahinda cyane abona nta kindi yakora nta yandi mahitamo abona ibimenyetso batanga atari ibimenyetso byumvikana kuko binasobanutse neza aravuga ati qala bal sawwalat lakum anfusukum amra abwira abana be ati mu by'ukuri mumenye yuko murimo kwikorera mwebwe ubwanyu ikibi murimo kwitegurira mwebwe ubwanyu ikibi
kuki mwipangira gahunda mukikorera imizigo mibi bitewe n'ibikorwa byanyu murimo gukora ibikorwa bidashimisha Allah subhanahu wa ta'ala fasamurun jamil ariko kwihangana ni kwiza Yakub alayhi salatu wa salam ajira kwihangana nyuma yo kugira gahinda gakomeye cyane yuko umwana we atakaye mu buryo butumvikana ndetse no kubisobanuro bitumvikana ariko nta kindi yagombaga gukora yagombaga kwihangana no kubiragiza Allah subhanahu wa ta'ala fasabrun jamil rero kwihangana ni byiza kwihangana nibyo bitsinda Allahul musta'anu ala ma tasifun ariko abwira abana be ati Allah subhanahu wa ta'ala ni uzandwanaho kuri ibi ngibi murimo kumbwira izi nkuru kuko niba ari inkuru y'ukuri mumenye yuko Allah subhanahu wa ta'ala azanyereka ibyayo nanone niba ibi ngibi muvuga ari ikinyoma Allahul musta'an barageje ko Allah subhanahu wa ta'ala kandi mfite icyizere yuko Imana izanyereka ibi ngibi byose ndimo guhitamo akanya ndimo kunyuramo muri ubu buzima ibi rero umubano wakomeje kuzamba neza neza Yakub alayhi salatu wa salam atangira kubaho afite agahinda bitewe yuko Yusuf alayhi salatu wa salam abuze kandi bakaba baje babeshya yuko yariwe n'ikirura basi ubuzima bukomeza muri ubwo buryo abahungu be bakomeza kujya kuragira amatungo aho bari basanzwe bayaragirira ariko nanone bakajya bajya guhengereza kuri cya cyobo kugira ngo babashe kubona yuko Yusuf alayhi salatu wa salam agihumeka akiri muzima cyangwa se banabone ko niba koko yapfuye cyangwa hari ikindi cyari cyo cyose cyamubayeho bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala ibi rero bakomeje kugenda ku cyobo bagerageza gukurikirana amakuru ya Yusuf alayhi salatu wa salam niko rimwe haje gutambuka abagenzi bari barimo gukora urugendo rwabo berekeza mu Misiri ariko mu kugira urwo rugendo rwabo mu gukora urugendo rwabo bahura n'ikibazo cy'amazi barebye hirya hirengereye basanga hari icyobo kirimo amazi icyobo cyagaragaraga yuko ari cyo cyobo amatungo akunze kunyweramo mu gihe amaze kuva kurisha iyo ngiyo Allah subhanahu wa ta'ala akomeza adusobanurira inkuru ya Yusuf alayhi salatu wa salam uburyo burambuye aho avuga ati waja'at sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwa rimwe rero abo bagenzi bikoreraga urugendo rwabo berekeza mu Misiri bahuye n'ikibazo cy'amazi babona yuko nta yandi mahitamo urete kujya kuvoma muri cya cyobo niko umwe muri bo yohereje indobo cyangwa se igikoresho cyo kuvomesha amazi kugira ngo babashe gufata ndetse no kubona ayo mazi waja'at sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwa amaze gushyiramo indobo yabo kugira ngo abashe kuba yazamukana amazi yagize yaratunguwe cyane no kubona aho kugira ngo hazamuke amazi hazamutse nanone muri iyo ndobo umuhungu wicayemo uva muri icyo cyobo niko kugira ubwoba cyane no kwikanga aravuga ati ya bushura hadha gulam niko kubwira bagenzi be ababwira bati yemwe bantu banje mfite inkuru nziza ntoraga uyu mwana ndabona muri indobo cyangwa se muri cya cyobo tuvomyemo amazi harimo umwana Baba vani wa Yusuf alayhi salatu wa salam twibuke yuko iteka ryose bakomezaga kujya hariya hafi ya cya cyobo kugira ngo abashe gukurikirana amakuru neza ya Yusuf ndetse n'ubuzima arimo kunyuramo muri icyo cyobo bakimara kubona ba bantu bari ku rugendo bamaze kuvana Yusuf alayhi salatu wa salam muri cya cyobo bahise baza baritambika baravuga bati uyu ni umuhungu wacu uyu ni umuvandimwe wacu ahubwo tunatwe twaramubuze twaramubuze bityo rero ntabwo mushobora kuba mwamuvana ahangaha mutagize icyo mudusegera rero niko Allah subhanahu wa ta'ala avuga muri Qur'an wa asarruhu bida'a bamugurisha igiciro giciriritse cyangwa se biba ngombwa yuko aho nyuma yuko bamaze kumugirira nabi bamunaga mu cyobo ahubwo bashyiraho n'ikindi cyaha cyo kuba bamwitiriye umukozi wabo ndetse no kumugurisha Yusuf alayhi salatu wasalam ntacyo yagombaga gukora ntiyagombaga no kwireguza avuga ati ibyo bavuga ni ukubeshya yari afite ubwoba yari muto cyane
ari mu bantu benshi cyane adashobora kuba yagira icyo avuga ahubwo baranamugurishije wasaruhu bidaa ndetse banamugurisha umutungo cyangwa se igiciro gito cyane wallahu alimun bima yamalun kandi Allah subhanahu wa ta'ala ni umumenyi ku byo bakoraga bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala aya ni amateka ya Yusuf alayhi salatu wasalam ndetse n'abavandimwe be aya ni amateka asobanura neza uburyo Yusuf alayhi salatu wasalam yabanye n'abavandimwe be tugezaho abavandimwe be bifuje banatekereje kumwica aho bapanze gahunda nyinshi zitandukanye zo kugira ngo bamuvane ku isi cyangwa se bamushyire kure y'umubyeyi wabo ahubwo bafata umwanzuro wo kumunaga mu mwobo ntibyagarukiye aho ngaho aho aviriye mu byibera kugira ngo bagire umutima wa kivandimwe bamusubize mu rugo bahisemo kumva yuko bakomeje ya gahunda yabo yo gukomeza gushyira kuri Yusuf alayhi salatu wasalam no kumubyazamo umusaruro nubwo waba ari umusaruro mutoya bahitamo nanone kumugurisha Yusuf rero akaba avanywe mu cyobo nyuma yo kumaramo iminsi itatu akaba rero ajyanywe n'abagenzi bari bitambukiye berekeza mu Misiri reka turebe mu nkuru yacu ikurikira ni gute rero urugendo rwa Yusuf kuva mu cyobo yerekeza mu Misiri rwamugendekeye gute akimara kugera mu Misiri yahuriyeho n'iki wenda byarushaho kuduha isomo no kumenya natwe uko twakwitwara mu buzima bwacu bwa buri munsi dusaba Allah subhanahu wa ta'ala kuba yadushyira muri bagaragu be beza bumva byinshi bagakuramo bike by'ingenzi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.